Rimwe na rimwe kuri Saint Valentin abantu usanga bibeshya bavuga uti umusore ntugomba guhereza umukobwa Saint Valentin. Rimwe na rimwe hari igihe usanga abakobwa nyine barabigize akamenya, bakavuga uti umusore ntugomba kumpa impano. Rero nawe wa mukobwa, ngiye kukwereka ibintu ushobora gukorera umukunzi wawe kuri Saint Valentin, ukaba umuhaye impano kandi iyo mpano ikaba idasanzwe. Si abakobwa gusa, ndetse n'abagabo n'abagore, kuko hari igihe usanga urugo narwo habamo urukundo. Ingo nyinshi zisigaye zishwana bitewe n'uko urukundo rwagabanyutse. Rero ngiye kukwereka ibintu ushobora gukorera umugabo wawe cyangwa se umukunzi wawe kuri Saint Valentin, bigatuma abona ko umuha agaciro. Mbere na mbere nkwifurije Saint Valentin nziza, ariko ndanagushishikariza gukanda subscribe niba utarayikanda, kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro nanjye ubibagezaho nkanabibategurira. Nitwa Aime, iyi yitwa Aime Heart. Muhawe ikaze. Ikintu cya mbere umukobwa agomba gukorera chéri we kuri Saint Valentin kugira ngo abo umusore abone ko nyine umuhaye impano kandi iyo mpano ikaba idasanzwe, ni ukumubwira amagambo meza. Nyaboneka, kuri Saint Valentin, Saint Valentin ntiyaba yageze ngo umusore akuganize, umuganize nk'uko uganiza inshuti yawe cyangwa se umubwire nk'uko uganiza undi muntu uwo ari we wese. Gerageza kuri Saint Valentin nyine umuchéri wawe, wa mukobwa we, gerageza uganize boyfriend wawe, umuganize amagambo meza, umutere imitoma, kuko kuri Saint Valentin nyine ni umunsi w'abakundana, ntabwo ari umunsi w'abamenyanye. Gerageza nyine wowe umwereke urukundo kandi umwereke ko wishimiye kuba uri kumwe nawe, umubwira amagambo meza, mbese buri kamwe cyose kose ugenda umubwira amagambo meza. Ibyo ngibyo bizatuma nyine abona ko umuhereza umwanya kandi umubwira amagambo amuruhura. Bizatuma iyo niyo mpano mbese nakubwira ushobora kumuhereza kandi ikamushimisha. Ikintu cya kabiri ugomba gukorera chéri wawe, wa mukobwa we, gukorera boyfriend wawe, ni ukumutungura umukorera agasurprise. Rimwe na rimwe usanga abakobwa nyine bibeshya bavuga uti umusore niwe ugomba kumpa impano, ariko nakobwa ushobora kumukorera agasurprise gatoya. Ushobora nko kumugurira iyo saha, ushobora nko mbese akantu kose ushobora kumukorera gashobora mbese ako ari ko kose gahita gabona ko ahita abona ko nyine umuha agaciro kandi umukunda. Iyo niyo nama njye nakugira. Rero gerageza umutungure, akantu ko ari ko kose wamukorera nyine ka surprise kazatuma urukundo rwanyu rukomera. Ikintu cya gatatu umukobwa agomba gukorera boyfriend we cyangwa se ashobora gukora boyfriend we kuri Saint Valentin, bigatuma abona ko nyine ahawe agaciro kandi ari umuntu w'agaciro imbere y'umukunzi we, mwereka inshuti ndetse n'umuryango. Iyo niyo surprise yindi nakubwira ushobora kumukorera, bigatuma abona ko umuha agaciro kandi utamutendeka. Igihe cyose wamweretse inshuti zawe cyangwa se uwo muryango, bituma nyine bakubaha aho unyuze hose, mbese ubabaye umukwe. Rero ibyo ngibyo bizagufasha mu gutuma uhabwa agaciro imbere yewe kandi nawe aguha agaciro, avuga uti iwanyu baranzi, nyine nta kibi nagukorera. Ikintu cya kane umukobwa ashobora gukorera boyfriend we kuri Saint Valentin, bigatuma umusore anezerwa kandi bigatuma aguha agaciro, wa mukobwa we, ni ukumuha umwanya uhagije. Igihe cyose udaha umwanya umukunzi wawe, rimwe na rimwe mu kuganira ugasanga amagambo ni make kandi si na meza amagambo umubwira, kandi n'umwanya wamuhaye nyine uri kuvuga uti ngo ku kazi bari kumpamagara, ngo inshuti yanjye irampamagaye. Gerageza ahubwo igihe ugiye guhura na boyfriend wawe, na phone yawe uyishyizemo akadege, kugira ngo ibintu bize bimeze neza kandi urukundo rwanyu rukomere, umusore abone ko umuha agaciro kandi umuha n'umwanya. Ibyo ngibyo bizatuma kubaha, avuga uti wampaye umwanya, nanjye reka nkukorere ibyo naguteguriye. Ushaka umwe mu mwanya, ni urugero ndaragi kuguha surprise, ni urugero agahita yanga kuyiguha bitewe n'uko nyine umwanya ari muke, ari kubona ko ufite ibindi biguhangayikishije, ntuhangayikishijwe no kuba muri kumwe. Ndetse nawe wa mugore we, ushobora kuba wima umwanya umugabo wawe igihe muri mu rugo. Gerageza uwo munsi ube uwawe n'uwe, amakosa mwakoze muyaganireho, buri kimwe cyose nyine mugende mukinyuramo, bizatuma urukundo rwanyu rukomera. Ikintu cya gatanu ugomba gukorera boyfriend wawe ku munsi wa Saint Valentin ni ukumusengera. Iyo niyo surprise nakubwira kandi ya nyayo kandi izagufasha mu gutuma urukundo rwanyu rukomera, kuko igihe cyose mutasengeye urukundo rwanyu bizatuma. Cyangwa se ibintu byose Imana itarimo, ndakubwira inama y'uko wayishyiramo kugira ngo bibashe gukomera. Rero n'urugo rwanyu cyangwa se urukundo rwanyu, igihe cyose mutarusengeye, ndakurahiye ntirubasha gukomera. Ndetse n'igihe rukomeye ruba rumeze nka ya nzu numva bavuga ngo muri Bibiliya ngo yubatse ku musenyi. Gerageza rero kubaka ku rutare ni ukubakira ku Mana. Nibyo nabagiramo inama, kandi ndakeka ko ibi bintu bikurikije byagufasha. Ikintu cya gatandatu umukobwa agomba gukorera boyfriend we kuri Saint Valentin, bigatuma boyfriend we abona ko nyine ahawe agaciro, ni ukumubyukiriza kuri message irimo imitoma kandi musezeranya ko, mbese ukagenda ukamukorera message nziza imeze nk'ibaruwa imushimira, mbese buri kimwe cyose ugenda ugishyiramo. Ibyo ngibyo icyo bifasha, bigufasha mu gutuma umusore abona ko nyine ahawe agaciro, kandi bigatuma ubona ko mbese ahita abona ko ahawe agaciro imbere yawe. Igihe wamwandikiye iyo message umubwira byinshi kandi bimushimisha, ukabimubyukirizaho, we ntiyabitekerezaga, wowe ukayimutunguza, ibyo ngibyo bihita byubaka icyizere, agahita agukunda birushijeho. Rero iyo niyo nama yindi nakugira. Ikintu cya karindwi umukobwa agomba gukorera boyfriend we kuri Saint Valentin, bigatuma umusore abona ko nyine hawe agaciro kandi akagukunda bya nyabyo, kandi abona ko umuha umwanya, ni ukumuha impano itazibagirana. Wamuha isaha, wamuha rinete, ndetse wamuha n'isapo. Ibyo ngibyo bishobora gutuma umusore abona ko nyine ahawe agaciro, akavuga uti: "Reka nambare isapo girlfriend wanjye yampaye, reka nambare izo nkweto girlfriend wanjye yampaye." Ibyo ngibyo bizatuma nyine aha abona ko umuha agaciro, kandi abona ko buri kimwe cyose uba wamwitayeho, nawe azakwitaho uko ashoboye kose kandi uko ashobojwe. Iyo niyo nama yindi nakubwira wa mukobwa we. Isapo ntihenze, iyo saha ntihenze, cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose ntigihenze, gifatika bwiza kitazibagirana. Umwana afata n'ako gafoto ukagapostinga nko kuri status, ukavuga uti: "Uyu niwe boyfriend wanjye." Ibyo ngibyo nabyo bishobora gutuma agira icyizere, avuga uti: "Ntabwo unca inyuma." Nk'uko nari mbivuze, kumushyira status rimwe na rimwe mwifotozanyije, ugahita umupostinga nyine, umushyira status, ugashyiraho amagambo menshi, uvuga uti: "Ni amahirwe kuba mfitanye urukundo nawe." Ibyo ngibyo umusore akibikubita amaso ahita avuga uti: "Ndakunzwe." Kandi mbese umusore ahita agira icyizere, avuga uti: "Uyu niwe wanjye." Rero ndakugira inama yo gushyira chéri wawe kuri status ku munsi wa Saint Valentin, kuko bizagufasha mu gutuma urukundo rwanyu rukomera kandi rukiyubaka. Ikintu cya kenda ugomba gukorera boyfriend wawe kuri Saint Valentin, bigatuma abona ko umuha agaciro, ni ukumubwira ko umukeneye. Rimwe na rimwe, igihe cyose boyfriend wawe wenda ashobora kuba yarayiryamiye, ukamwandikira message uti: "Ndi kumva nkusabwa." Aho ngaho boyfriend wawe bihita bimwubakamo icyizere, akavuga uti: "Uyu mukobwa arankeneye uko bisa kose, nshobora kuba ndi kwanga guhura nawe." Nyine umusore wenda ushobora kubimubwira mu gitondo cya kare kare, ukababwira uti: "Ndi kumva nkukeneye." Umusore uwo munsi nyine abishyira muri gahunda, akavuga uti: "Uyu munsi ni ngombwa tubonane." Ibyo ngibyo bizatuma urukundo rwanyu rukomera kandi rwubakire ku rutare, niko nabivuga. Ikintu cya 10 ugomba gukorera boyfriend wawe ku munsi wa Saint Valentin ni ukumubwira ibyifuzo byanyu, cyangwa se mukaganira ku byifuzo byanyu mu rukundo. Ibyo ngibyo bituma urukundo rwanyu rukomera, kandi mugakora muganira cyangwa se muharanira kubaka ibyo byifuzo byanyu nyine kugira ngo bibashe kugerwaho. Izo nizo nama nakugira wa mukobwa we, kugira ngo boyfriend wawe abashe kunyurwa ku munsi wa Saint Valentin. Ariko nawe ndagushishikariza gukanda subscribe n'uba utarayikanda, kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro, nawe ujye ubibagezaho nkanabibategurira. Nitwa Aime, murakoze cyane.